Errou. E eu é da Apple, ué! Vamos me sempre, vamos usar a mugurinha ali. Eu não rindo isso. Gistema? Não me coloca o dinheiro, mas a ninhashi. A tarasa, ué. Achei pinza, nenhum mundo ifite. Bro, isso é a coraciane. Curio nine. Ndavuga utakazi ndakabonye umugabo abaza abana bati se umuntu muramuzi uti eh tizwa mu rwandiza ndaya rekareka ubuzi kujya gutereta umukobwa akabazi gukina comedy abayumva ibintu byose ari urwenye sinzi ari kigo bita ATS sinzi limbukize tugize kujya kwa kayekera kazamani utwara jaga dukora vlogs zo kuganiza abantu bano bakora muri mihanda arya barabite badandaza magara bisa nkaho nyine uburyo twa uburyo nyine byinjizagamo biragabanuka kugira ngo abantu babirebe cyane bigasaba ko wigira ikimara mu buryo burenze ariko libu nako kandi karebe ku bantu twishyura amazu wenda na nyine zajya kubaza tuwayakuye tuburetse kuyama bazungira ntu wayakuye muzigabanya gute categories urumva twinjiye mu marushanwa mwateguye competition harya bazitubwire ko impamvu yatumye muyitegura nabonye muyitira Genocide Memorial Don't Choice Live and I be like can you feel it ntago twiganye tu DJ Mo na Brenda murantengushye ntago ibyo bintu ko twabyiganye turi ku mwana mu kiganiro ubu se ntago uri kubyuka mu ntago uri kubyuka bre twakira umwanzi wo muri Nigeria wakoze indirimbo na Rayvanny na Zaratani akantu yatwigishije mbone mu banyeshuri bigaga bagafata afite indirimbo yitwa Yebo ubwo singukopeje kaje mu I be like can you feel it Yebo Yebo sugabisoni niko ariko nuko nuko atakavuze mu masaku yako ongera gasakuze twimbe I be like can you feel it Yebo ese ubu twiza ubiriko biravamo yeah ni ariko wanyakije byakunaniye kwihangana kubivuga ubyihanganira byakunaniye turakubereye kabisa njye njya ntunga utuboromani tutambereye dufite ba nyiratwo njya ntunga utuboromani dufite ba nyiratwo nibyo ncungira hafi uzi noneho buriya ugeze nko mu rugo ubu nzajya nza kugufata hariya wakura igikapu cyuzuye wakura igikapu hano hasi kandi niwo mbaze ntuye mu kazi nk'abandi hari abantu fo Brenda we araza kubyumva ageze home ariko nta kundi reka tuzajye tumwihanganira noneho hari n'abandi bantu urumva ngende inzobere mu gutunga utuboro tw'abandi hari n'abandi bantu noneho babana n'abantu babandi ugasanga umuniga ni inzobere mu gukundana n'abakunzi babandi gutyo kabisa umuntu yahaye message wese ibonye nk'umuntu amaze kudivorusa nk'inshuro nka zingahe ubugira ngo ntababana n'abantu batarabe ese wajye udushyiramo imiyaga iyo n'abakunzi b'abandi urikumva wenda n'abatidivorusa n'aba ex n'aba yaya ariko ugomba kugerageza buriya kwinanirwa utagerageje ngo byakunda wa mugani abarya bavuga ngo iki ngo wigarutonga wigarutuwanga kosa kandi ni ubukora twakira abatumirwa rero hano muri studio tugiye kubana hakaba rero ari abantu bakora akazi navuga impamvu ibazanye iri a little bit different ko musanzwe muzi ko ngo tujya mu bintu by'imiziki amafilime iki hafi ngo entertainment buri muntu wese ahita yumva so ubu ngubu tugiye kujya mu kintu cyitwa kubaka umubiri niba mbivuze neza ko niyo umuntu ariye neza aba yubatse umubiri tugiye kujya mu bintu byo guterura icyuma ibyo cyangwa ibyuma kitari ifoke ikanya ako uri yiteruye inshuro nyinshi ntiyakongera ako biterwa na target ufite hari abantu baterura batashaka kongera wenda inyama nigeze kumva ngo niyo uhumetse cyane ubaka umubiri ndagumvishe izo story batubwiye ngo hari ukuntu uhumeka ngo in and out ukunywa agasiporo ku munsi ukaba urakarangisha ako ngako
kaba gafite indi target ariko urumva nako gashobora kugira icyo kakumarira ngo nako kaba gafite target imwe nk'iyo umuntu wirukanze wenda ku irebero cyangwa ukagere target imwe nk'iyo umuntu abantu bafite ibibazo kuri cyo wateruye ibyuma mubagize gute ubaza byinshi byo kubaza abatumwe ngo adufite reka tubakire ndahera kuri president wa federation iyo guterura ibyuma niko babyita mu kinyarwanda cyangwa harugundi nabaterura ibiremereye uburanye ngengaterura nk'iriya bafure najyamo iriya se nifite nk'uturo mwakenze buriya ariko ubwo na kugira ngo bitandukane muse nuko n'umushyamo umwuga kugira ngo twite ko ari ababigize umwuga si cyane abatarabigize umwuga nabo barimo ibyo gahunda turimo ni abantu babigize umwuga cyangwa bashaka kubigira umwuga kuko ibintu byose bigira itangiriro irutambe ikaze nanone mu kiganiro murakoze emwiriwe mute chaturameze fresh line ikibazo uti fararenze none se muracyariye rutambi comedy cyangwa ni rutambi terura rutambi body builder bintu bya comedy yo bivuyemo reka reka ubuzi kujya gutereta umukobwa akabazi gukina comedy aba yumva ibintu byose ari urwenya uramubwira ikiri ku mutima akagira ngo reka kwikenera ashaka akagira ngo uri kumusetsa kandi uri serious aha biragora bya hatari noneho guzino noneho mbere sinzi ari ikigo bita ATS sinzi limbu cyizi tugize kujya kwa kayiki la kazamani mutwara jaga duko la vlogs zo kuganiza abantu bano bakora muri imihanda harya barabite badandaza amagara tujya kwa kayiki la kana noneho tugezeyo umugabo aratubwira ngo turamusanga iwe nyine tuhageze noneho mbona abana baradushagaye noneho ndavuga utakazi ndakabonye umugabo abaza abana bati se muntu muramuzi uti tuzwa mu ruganiriza indaya asubwo ubwo umubyeyi yahise yibaza ati aziganiriza zishaka ikizi akazi tubaze tukabara ko tugiye kujya mu bintu ngo mu bintu byo gushaka ku buryo abantu bazajya baza kuri icyo kigo uburyo wakamamaza uganiriza indaya ukuru abantu bazima ariko mwihangiye imirimo koko urumva abantu bageze bre so comedy warayiretse nshatse nk'aho nabiretse wabirekeye ko wabuze akazi kubera izo mpamvu se akazi abakobwa kudandaza ahubwo ni ukuvuga ngo abantu babijemo ari benshi bya hatari bisa nk'aho nyine uburyo nyine byinjizagamo biragabanuka kugira ngo abantu babirebe cyane bigasaba ko wigira ikimara mu buryo burenze ahubwo nari nzi ko iyo hajemo abandi bantu kompetishoni ariyo ituma ushaka utundi sileni ubu uri kumva ubu dushaka ubugoryi burenze ubwa ba bandi baje ubugoryi kandi bwari bwashize ubu n'apudeyitingi ni nkanda wukubiza agakoryo nyine ukavuga ati ubugoryi ntabwo naburenze hari ibigoryi biruta ibindi muri kigali kuvuga nkoranyambaga haje ibigoryi bitabaho ubona imbehe birayicuritse bisigaye biteye ubwoba ubu ni ukurya twatekereje urabonye bidasaba gutekereza yegereza kamikoro urabonye bidasaba gutekereza ubu ubona wa mugani w'umumara uba kuri za social media bisaba gutekereza biriya bintu ntabwo bisaba gutekereza imana umuntu atura hasi akavuga ati si uyu muntu aba i Kigali yabaye usiga abona social media hano zigeze ngo umuntu araza ngo habaye isiganwa ngo yambutse yihuta ngo uwo muntu ngo afite impano bakajya kujya hiti kabisa ahubwo ndumva ari byo byoroshye ngo yambutse umuntu yihuta arimo aravuga wa mukobwa wo hano hepfo yaciye hano ari umumere wahitinze ngo yambutse umuhanda ugira ngo abantu bari mu kibuga ugira ngo abandi bantu bari mu gihugu bo bari ibimuga ntago bambuka imihanda ntago bagendaga noneho hari ubundi wariye hiti ngo niba yaratutse umuzungu ku igare ibintu bisigaye birya ariko ngiye kumubwira niba bimeze gutyo umuntu yakwambuka bigatuma yarya nyine cyangwa yabona ikimugaburira nibwo byoroshye kompetishoni aho bwira shyari hasi ikibazo ntabwo wamenya icyo ukora ushobora kujyana nawe ukambuka umenya icyo abanyarwanda bakunze ni ikihe biragoranye bya hatari ubonye ukuntu yambutse nuvuga ngo nigeze gusohora ifoto nayikopiye muri amerika ifoto nyine ya Kevin Clay nyine ya box
na Kevin Crayer ari posting abanyarwanda barayishimira bya atari ubusta wa soli ndi yayo kamana na munita yakavuga kuti busa utano gukora mino box wari wabonye bayikunzi iwo mujama noneho uso hiya ubona nti bayita wari barayikunzi eh nanje banje barayikunzi ndavuga kuti wakora part 2 oya part 2 nakaluye moya box mbona nako bayikunzi ndavuga bararaka ibyarahindutse sanga ubwo ngo ubwo babonye box barashaka kureba ikirimo imbere ya box iyo atamose Have a libi futakazi. Libi ni mukazi. Amere na habire. Libi siga ibuza na wano kusangira mafaranga watazo ya bui. Ako mjona. Ako itukutufu. Umumula kuza na mafaranga muli. Ya kuachi la kanu tiwaya kuye. Na habifu gamazi. Iwaze kubaza bose ngo wayakuye. Mafaranga wayakuye. Ngo ino ngugurire ngo wayakuye. I'm going to go to the business. Yabantu baterura ibiremereye mu gifaransa rya ngo muyita federation yanyu nihe ni federation rwandaise d'haltérophilie et force wagasubiramo wagasubiramo ari kuri yanyu cyane igifaransa d'haltérophilie ako ka federation kunaka aka federation ko wakumvije nange force nayumvije yarimo shaka ko muri gufata ibintu ze bita muri gufata ibintu biyikikije Aritérophilie. Fédération d'haltérophilie. Iyo nti yananira kuko ari mu fili. Eh ariko wowe ni ibintu ukora ubu bizi bya ribyo. Eh. Ase bura naye narushanwa ndi mubabirimo. Ya, wa boy fo nyine wa focus inze wabikora. Kuko no sugira ngo muri category yawe. Ari none se niba wenda nyinshi. Ngo nakubisirije aravuza ati nta cya film. Philip Peter arafite bilo bingahe. Je mirongo Peter muri 77. Ni 78. Ehe, 78. Ubonye abantu bateri ni kibiro nyicu. Ehe, gana ibaze noneho nange unuvuga ngo amarushanwa hari ubuta. Nzaba ndi mu ba 77. Aya gahunda zaza ku kunywa vinegre na. Kunywa vinegre se ngakabanye kiro. Aya arashaka kwinanura kugera ngo ajye mu bana batoya. Turahura najya kurangaza ngo umutipe avuye ikiro. Azi umujama. Yabigenje gutse. Muri iminsi niyakuye ko ari kurya bitekerejeho. Eh bana ari mu bimbare kabisa. Kuko nge bwa mbere twahuye mubwira ibya competition. Afite mu za 88. Rutambe azize icyumweru mbona yageze muri 85. Yeah. Se ruta bimeze bite. Tende kunywa ka vinegre. Ijwa kuzaga kwica. Yeah. Ariko abamereye nabi kabisa. None se muzigabanya gute categories urumva twinjiye mu marushanwa mwateguye competition harya bazitubwire ko impamvu yatumye muyitegura nabonye muyitira Genocide Memorial. Yeah. Unabihuza kugira ngo abantu babisobanukirwe none tuze kwinjira mu ma categories neza. Bon, ubu ntago twayitiriye kuko niko niyo politique ya leta. Nuguvuga ngo ministerio iba yarateguye iyo competition igomba kubaho hamwe na Comité Olympique. Yeah. Ikaba ariko ni competition cyangwa ni tournament yo kwibuka aba sportifs bajize genocide yakorewe abatutsi ndetse nabandi banyarwanda nabandi batutsi bajize nyine iyo genocide muri 1994 buri federation yose rero ibiri supposed gukora iyo tournaments so ita bikoze mbo nuko wenda haba hari imbogamizi ikaba itari ready ariko ubundi twese twa turi supposed gukora iyo competition so natwe niyo mpamvu ro twayikoze ndiyo umuntu se yari n'ikishumi iyo competition abagomba kwa asabwa iki ibyo bino ni bavuze 88 of course nge mfite 89 ni dufite muna kategori y'abakobwa ugomba kuzamo mbo nubwo twasoje kwandika ariko sha twagushyiramo ubu ngubu nanamenye bisabwa mwaka utaha uzaba wariteguye fresh ya no mugwa cyenda turayifite umuntu uba warize nyine like yarakoze dream yarabanje gukomeza umubiri urumva ni niba ugiye guhangana bisaba kutsinda nyine ubwo nyine uba waritoje kuryo ushobora guterura byinshi bishoboka kugira ngo ubashe gutsinda ibyo byose ntago ubugiyemo kugira ngo utsindwe sho noza competition ya mbere umunsi wa mbere wabaye ku cyumweru gishize
Oya ntago biba byoroshye kuko kubona umuntu w'ibiro 75 aterura ibiro bimukubye 2 binarenze ntago bari ibiro bikeye ntago biba byoroshye. Harya competition yitwa competition ni GMT tournament. Yeah. Bonijo zina rya competition GMT. Yeah, GMT ni genocide memorial tournament. Okay. Yateguwe na federation y'abaterura biremereye. Yeah. Ariko abantu wa legends mu Rwanda bigeze kubikora kwera ko rumwe. Bo barigeze bateruraho mbere? Yego. Bakaba wenda yaratwaye nk'icyo gikombe tukaba tutamunzi twegeye. Oya, na ntago kuko na even na federation nshyashya. Nshyashya. Dukombe tuzi ninjye wadutwaye. Aya ariko dufite abanyimbo ubu ngubu kuko already rutambi itarikode kuko deje ubu ngubu afite nuza ya chest kuko yabaye wa mbere muri kategori ye abantu baterera ku gatuza urumva ni rikode kuko abaye wa mbere. No no hari abandi hari indi competition twakoze ubu rutambi ni uwa kabiri. Ariko dufitemo abandi banyarwanda basohokera igihugu wenda bakagenda mu buryo buri individual agenda wenyine ariko ubu bose bagomba kuba bari muri federation kuko hari igihe batazi ko niyo federation ibaho akitegera cyangwa kirwariza nyine ku buryo agenda agakompeta akagaruka ariko ubu ngubu bose bari included muri federation. Nasoko ni muri rusange umuntu uterura kugatuza umuntu uteruza ya nibyo twavuze wenda mbere categories rero mbo tugabanyamo ubundi hari icyo bita habamo ibintu byinshi ariko twebwe icyo twafashe ubu ngubu twafashe bench press ni ibintu bibana babwira byo kugatuza by'abaterura kugatuza dufata deadlift ubundi ni igipande cyangwa ni igice cy'umugongo hasi haba harimo n'amaguru ariko igice cy'inyuma ya niyo bita deadlift urebye ni udafite umugongo ukomeye aho rwose ntago bishobora gukunda hakabamo hazabamo na kuri final hazabamo niyo bita clean and jerk muzabibona ngo mu ma competition olympique uragiterura wageza hejuru ugasa nkaho usimbuka amaguru akanyurana tuzadufitemo na strongman mu rutambi sinzi niba strongman aziyaminia ariko ariko strongman ngo n'umuntu umeze guteruta ni babandi bamwe nyine bamwe bakuruza imodoka baterura nyine ibintu by'ibibuye ibintu biremereye byatari ariko umuntu uzangana namugira inama imodoka ari kwikuruza amenyo biremewe ukantu k'amenyo biri gutambika uzabanza uyikuruze kwanza amaboko rutamba ariko ajya abikora najya nkamubona mu ma interview arimo kuzikurura n'amenyo sindayibona kandi wumva ndi umuyobozi muri federasiyo amenyo ajemo haba hajemo maji Rutambi yakoze tize nese nubona n'umunwa we ko bimusaba kubobeza Rutambi agize yitreninze yabikora gusa strongman ni icyiciro cyo akenshi bararenze ibyo barutambi bakora kuko ni wa muntu ushobora gufatanya ibirunga 300 akabigendana wenda cyarinze abantu bo kuri technique video ya competition yabaye bushize ku cyumweru ngira ngo ni igice cya mbere ubwo ni nka kimwe cya kangahe wa mugani muri marushanwa yose ya ni igice cya mbere igice cya kabiri rero kizaba ku itariki 16 z'uku kwezi ari nabwo nyine ni nawe finale kuko tuzafata bya bindi bakoze mbere tubiteranyeho nibyo bakoze uwo munsi ya ariko buri wese azafite icyiciro n'ubundi yatsinzemo wenda nutsinda habiri ubaye nyine umushampiyon. Baraza kudufasha turebe ko haba ari hano inyuma cyangwa ari imbere tuza kureba uko byari byifashe kugira ngo n'abantu tugende turabasobanura wa mugani iyo bavuze bench press cyangwa ku gatuza ni kunuriya wakoze ibi cyangwa iyo tuvuze iyo deadlift ni gutya iyo tuvuze iyo clean jerk ni gutya kugira ngo abantu bagende basobanukirwa ibyo ari byo. Ni ukuvuga ngo Rutambi ari mu batambutse baterura ibiremereye ku gatuza niwe wabaye wa mbere mu cyiciro cye. Wari uhanganye n'abantu bangahe Rutambi? Ubundi twatanye turi nk'abantu 10 abandi bumvishe yuko ndimo bataratu bahita bikuramo cyakora bikuyemo da bataratu bahise bavamo bataranagerageza nsigaranamo n'abandi nabo bane harimo umwarabu umwe ubanze nawe yaranyweye vinegere umubonye ntiwamenya ko yabiterura uwo mutipe umubonye ntabwo ushobora kumenya ko yabiterura twarateruye nyirenzi ko ari buviremo nko mu ry'itatu nishyizeho mbona nawe urarinyweye
Mubise hirijine mbona na wala limwe. Mutansaba idijitano. Nisha ndavugu ti nuri teru. Ndeta na kirijirini guni nchake mfe ni mnyo unaliko jizamu. Ubu kubise kurijitano. Idijitano achije zaji lango chila sudiri. Yara jifasha jirango chila sudiri. Akajazamu ura wapi. Uburamutsinze. Kandi mugiterura ko kangayise watereho rimwe no gukuraho rimwe biba bibaye urakimanura bakabaka gutegeka kukizamura niba nk'imifuka wenda ubwo n'imifuka ya sima ubwo yabi ngahe yibiro wenda bingahe ari 25 hari akagira 50 ari nakagira 25 ubwo butwa 25 ubwo niri turindwe dutaratu oya dutaratu nituli bonenga ni muri za turi ni dutandatu ni dutaratu umuntu akagutereka kugatuza akakubwira ngo ndakubwira ngo nguzamure dufuka dutaratu twase kandi baya bavuga ngo simira remera ubundi uhantu babikura niho ntamenye bo kuremera ni volume babareba aha dore bya bindiriya niyo deadlift ya iriyo iri yagiye gukora buri iri gukora umugongo hasi namaguru uriya buri atori ibiro bingahe buriya biriya byari biro 2020 ako afite umuduri uriya rero uriya mutipe ni strongman ni strongman ubundi kugira ngo uterure biro byinshi buriya hari imibare ibitakiza mu mubiryo uburya byose bona nka rutambi bona uburyo kuba ugifite six pack buriya hazamo n'imibare mu kurya kwirinda kabuzi ibiryo byose bitera fati iki nkura mutipe usanga we ashobora kubifata byinshi ngo nibyo byogera imbaraga ariko nkuye ashobora kutarya byinshi byongera imbaraga tabe kandi barambwiye ngo inkoko yose yuzuye irimo umuceri ngo arayimara inkoko nta kibazo ubwo uri kumva n'umundi muri za nyama z'imyeru ari kuriya nabina tarya ku ikindi urumva ni protein uzi kugira umubiri munini ukaba ufite koko ako kabutajya kuriya amazi ngo urate kuri beach utarya mu kuri ka kameza ariko Jimmy ameze neza nuko ari ya sentire seriously ntago ari kuri avanye muri ya sentire wabibona akaboko kumbona kadakatinze ko kadakaza oya mane akaboko kujya ngo umenye ko gakatinze ukamenyera kuri shoda kunugo yego kuko nkubu wowe ushobora kuvanamo nkishi nisha nakwereka ikisesha oya wowe wihishe mu byo bintu kujya ngo munamenye ko ukatinze urebera kuri shoda kunugo Amfeta aho urugingo rufatiye nibwo umenya ko umuntu akatinze. Namwe abana bakobwa baza kugira kujya muri competition akanabisaba basa. Eh abakobwa bo dufitemo ubu dufitemo babiri. Eh bo wundi dufite challenge ku bakobwa. Ku buryo umukobwa akubwira ati ngiyewe niba hari kamera ntago ndi bukompete. Ukibaza ukuntu ibyo bintu. Uyu muntu arashaka kuzajya gukora competition mu cyumba. I competition ashaka nibwo koki. Kumushira nyine hantu hari public ibintu biri niho bikorerwa. Ntandi byakorerwa. Yeah. Ushobora gutinya rero amaso y'abantu ni ikibazo ariko zagenda twigisha nyine ni nta kundi. Ubu harimo babiri. Ya harimo babiri kandi nabwo era ntago ndishura ko bazakompeta. Aba tipe ariko bahita banikorana na siporo. Warm up kuko hari yari warm up urumva mbere yo kugira ngo utere ibiro 200 ntago urabanza ukishyushya. Abantu bakora ni zimwe zisanzwe tugenda tukajya muri gym akatwe ni zimwe zisanzwe it depends nawe ariko rita kuki utaje wambaye nk'agasengeri n'agakawutura ngo turebe izo quads nk'ayo maguru urabona akaguru ka rutamba ukuntu kangana brain rutamba meze neza uzi ko afite akaguru wajya ngo ni ikibero cyawe ni chicken ari arano nagiye kuri amazi umutipe nari nambaye kabutura kwa kundi nayo ibimanye ku gasengeri wagira ngo ni string mutipa lande bashalavuga kuti sha inzari tewe twakunye atingo ko ari twazi gukuram ndatari mu sportive guyu bajya kurya babari bo bafite mazuzi ese ruta ubundi wa mugani tunavuge no kumirire urya nka gute wenda tuvuge yo uriya munsi wo gukora sport duhe plan y'imirire yawe kabisa nuko uvuga ngo kubera njyewe imacunganwa nyine yuko nyine body yanjye idatakaza nyine umwimerere wayo akabudomino kakagaragara ukuguru kagaragara buri kintu cyose nigetse rero kurya inyama z'umweru harimo inkoko amafi n'inyama y'urukwavu rero mu gihe noneho ukuntu mbikoresha
nukuvuga ngo kubera umukeri ubyibushye agace njya gake ya inyama zikabanyisha kugira ngo nyine protein nyine mbone imbaraga nyine mbone muscles noneho nkakunda kwibanda burya ku kintu bita kawunga nange yo nkagezeho nagakurwa n'ibitotsi ugakurwaho n'ibitotsi uburya ka nkakawunga kangana iki saa sita yuvuze ati ngiye kurya wagusongera nk'inusu kiro reka ture we n'usu njye ko we ya noneho sinzi kera nigeze kujya nigeze gutanga hano kumande ari akuriye Kicukiro naka kumande barambuye ngo kumande ngo guhera kuri Kenzi ngo byarye umuntu umwe ngo 25 ngo byarye abane ndimo no gutinkira ibya 25 ndi kumwe n'abantu ndi kumwe n'abantu benshi ati ndi kumwe n'abandi batipe babiri bagiye kuza yango bagasoye abishiraho ndamugutira none nta kibazo ubumwe arabije turaba tubarindiye yari kase agaruka saka ndi kurya namwe nabwo tunabonye batinze bitamurana ngo bitaguhorana unono yagarutse kugukarabya avuga ati ko bacuze ni ukuvuga ngo iyo nk'iyo tugiye kurya ahandi hantu njya bitagaragara nabi uramwita inshuro y'iby'abandi bantu ndi kumwe n'abandi bashuti cyarutabi nagusanzwe kabisa noneho wari ukivuga mu ma categories nago watubwiye ibiro ko wigeze kuvuga ngo ngiye ngo mpima wenda ngo 72 ngo ni 80 nago wego twabyumvisha ari bench press ari kugatuza ari deadlift ari neo clean jerk ariko nago abantu mu bagabanyamo ibiro ku buryo washaka ko ari umuntu mutoya n'umunini ugasanga bose bagiye kurushanwa kandi ndumva byaba bitari fair ya ubu urebye ukuntu twabikoze oya urihishe arutambi n'umusore ugize ubwoba ariko turi atuntu n'imyaka nayo birimo imyaka atagushuka ngo arye ikiro cy'ubugaru kagira ngo nka uri ikiro cy'ubugari n'umuduri wahituza inda yahitiza direct no kuba kiri muto yanabyo biramufasha kuta metabolisme bigikora fast ntago ashobora urumva umuntu uri munsi ya 30 ibyo yarya byose akora sport nta ngaruka ntacyo ashobora kugira uburyo utangira kubara uri muri za 35 utangira kuvuga ati yewe gabe utarayagira buriya nawe ushatse wakwe ariyo mpamvu njya mbona urya sha ndaje njye nirira sha ni ukurya n'ibikoma byose ukanywa narutambu ushobora gusanga nk'indobo y'igikoma akabido k'amata oya kera nigeze kuzajya nkinishaho kugira ibintu byo kunywa igikoma ariko nkagira umukozi bitaga Thomas Thomas yajyaga nekera igikoma akagiteka nyine kusafura nini akagiteka kimeneka kandi bunywa itasimu maze Thomas kuri murateka igikoma kimeneka ngo birameze bite yambwiye ijambo kuzongera kumubaza mita mbicikaho yarambwiye ngo uko nyiteka wari wakibona gisigara Thomas waneke tevere ndwaye munda agatekaho niyiwe wolo asimo kuri ye tevere tevere mbere zikiza muri ibiryo go inachiale ya nyamilambo nabona abaswahili barayi ngo baseka kumbe babaguzika kandi kijana njye mageze mitanaka igikombe cyasenyise bankubita kinini mitanaka n'umugati mushije mu mugati numva kirashari ariko ndavuga uti nini isubira abantu barabone ko natari umusirimu ndavuga uti ntago nakimena hasi ni ku makaro ntarakinywenye ryana n'umugati nyuma nakoze amateka njya tevere n'umugati ibitamba waragiye akora udukoryo twinshi cyane tevere n'umugati wari uri kutunari ngo baje kukijyanye n'ibiro ni ukuvuga ngo icyo nababwiye mbere ni amadisipurine amadisipurine niyo nababwiye harimo bench press deadlift strongman ibiro nk'ibyo noneho kategori rero ni ibiro ibiro ubundi ibyo uko twagiye tubyegeranya ntago ari hari aho twagiye twirengagiza ugafata wenda nk'umuntu ubundi ntago ukwiye ngo guterurana n'umuntu ukurusha tuvuge ibiro biri hejuru ya bitanu ntago biba ari byo ntago biba biri fair ariko twarabyegeranyije bitewe n'uko abantu bakompeta ni bake abakinnyi bakeya so ubwo rero twafataga nk'abantu wenda nk'ufite nko 66 tukamushya n'uri kumwe wenda tuvuge na 74 tugafata nko 70 wenda tuvuge na 6 akagera nko kuri 82
So nuko twagiye dukatoriza twagira ku ijana tugaje wenda ijana ijana plus ari ugasanga ufite ni ijana barutambi bamuri nibiro rutambi yateruye ruvuga ngo umuntu uri mu ijana umuntu urusha rutambi biro 20 ntago yabishyiguye urumva icyo aricyo njyoro n'umwitozo nyine nuko ibya bintu bubishoboye kuba njyewe nshobora guterura ibiro rutambi ntabiterura ntabiterure urumva nyine imyitozo bari mikeya nicyo bivuga ubundi competition politique yayo ntago haba harimo ibihembo bifatika ariko twe tuzabata bo nka ministeri baraduhaye n'ubundi bihembo tubaha imidari ibikombe ariko twashyizeho bo ntago twe tubyita ibihembo ni facility kugira ngo byibuze wa muntu ko dufite indi competition mu kwezi kwa 9 byibuze wa muntu wabaye wa mbere azageze mu kwezi kwa 9 ari en forme tukabaha byibuze wenda nk'amafaranga wenda ya gym kugira ashobora kujya ngo muri gym munyishyurire nanjye umwaka utanzaza ntwaterera igitano Nirgitano kuri chest. Uzaho ngeze nigireyo rimwe mu kwezi. Oya ikibazo ibintu byose buri yo bijemo amafaranga. Ariko ntago byari ntago ariyo maximum yanuza weight ya kuko bari bagikomeza. Urumva uwo bari en fait bari abantu bari nka batandatu. Bagenda biyelimina. Bavamo hasigara abantu babiri. Abantu babiri basigayemo rero. Nuvuga ngo bageze ku 150 bimunaniye urudi rutambaye tatsinda. Ariko bivuga ko n'ubundi no kongeraho ni bintu nkusanyiriza ya gym ayibiryo mu nkure no mu kazi ikibazo yoba inkungu baramutse bavuze ngo kujya muri gym birabaye kazi bakavuga ngo buri kwezi tuzatukubutisha muri uko wakoze sport ukwezi kwa kabiri nago wagukora ibihumbi ijana ndabyamarira ikiza we nyine ndimo ndavuga gukora sport nk'uko ugiye bisanzwe ariko nabo bakakubwira ngo buri kwezi tuzatukugenera ijana ku kwezi kwa kabiri nago wagukora kandi nkakomeza nkikorera n'akandi kazi kandi ubuze ukuntu byazagenda wazatangira ukavuga ngo ijana muma ngo muhamwabaza agatuza gusanga mu buko nago muyabo natangira kuvuga ko ari makeye kandi makeye abantu turagurana ibintu byose bijemo amafaranga biba ari ikibazo none se ruta umaze nk'igihe kingana iki ukora gym uterura icyuma kabisa biri seri icyuma kari cyo cyankujije ntagara ababyeyi ni aho tawambwa ntatubeshye ubu utaratangira guterura n'ubu ntago wari ushepinze ku buryo ubona habaho ikintu bita genetics buriya Peter uko yaterura kose hago mwashago twamera kimwe ibyatabi ntago bishobora guhura waya nukuntu areshya urabibona tubwire mbere utaratangira guterura icyuma wari umeze ute kuko nkanjye wenda tuvuge nizi mbere ntarakora ku cyuma nari mutoya pe ariko nubundi still nabaga numwe mbo ariko nakinaga karate naba urumva nubundi nta mavuta nabaga mfite urumva karate nayo nubundi iri umutsa ntangiye gukora ku cyuma natangira kuza akantu wowe mbere byari bimeze bite ni ukuvuga ngo nundi natangiye guterura ibyuma kera narirukanga bya hatari turakuyemo ahubwo kamera iba yamugabanyije mudusubirizeho inyuma ho gatoya uriya w'umukara yaviriyemo muri bingahe mu 140 nawe ariko mbonyemo twa abdomino twishushanyijemo makombe ameze neza kabisa yitwa makombe urane n'umutrena wowe ameze neza wari umeze gute mbere ruta wari rukangaga cyane yego ku mana y'isi nijuru narirukangaga noneho buriya nimba ari ikintu buriya ababyeyi bagira niyo wakunda umwana ukunda siporo bya hatari buriya ababyeyi iyo ukunda gukora siporo buriya umubyeyi ashobora kugira inama tujye ugabanya ukagira ngo nukugirira impuhwe kandi we aba afite ikibazo cy'imihahire yo mu rugo umuntu wirukanka ararya ubonye ubundi kuko nawe uzi gukora ifoto kubona umuntu ukatinze kuriya unaterwa n'ibiro byinshi bro uwo muntu aba yakoze yakoze kandi ubuso ko kuri kumara meze kuri nayo maze imisi ndi kunywa vinegere noneho mbonye maze imisi ndi kurya ese ahubwo nashaka kwibaza icyo kibazo cyakomeje kugaruka vinegere ifasha iki ku muntu uterura biri serie se ni blag man na ka joke baba bashyize mu kiyoza vinegere na ka blag abatayimo uriya nawe yaterura kaganguza mu munyamakuru wambaye ijire y'umukara uriya tipe yaganguza dore asumba na rutambi we uziko nahi
uriya uguze ikintu byamufata atari iyi nagufara ibyo imbere yaturika oya uri ikintu bisaba sport hari ikintu ikora kimeze nko ku boosting ni en fait ni muri terme technique wenda zisanzwe ni nko kwa morsa uzi kuri abasudira kwa kundi babagira gucya kugira ngo akomeze asudire bifate Mboko zao gache bashimashimu Anfete nicho bisama rero Dore nundu, hariko abanyamakuru bananuwe ni ikiwe Dore nundu Hali ibintu bitabaho Kuva wavuka Abanyamulenge so bazi Ulabazi Siba byala Ala nuzumu nyamulenge Wale wabonu nyamulenge tumwana Ninga abanyamakuru nyine cyangwa bafotografi. Kujya za umuntu wakoze inyama. Sibabyala se. Aruzi. Umunyamakuru? Oya. Umunyamurenge uhetse umwana. Cyakoze ikindi kintu ntabara nanjye kuva navuka. Sindabona umugore wa president atwite. Umva ko umwana Oya tuve kuri ibyo wende ibyo ngibyo biragoye kuko baba bafite abana bakuru bya hatari ahanga ninde mulolo wabona president wa mazi iyo foto wayitwereka oye ubu ngubu ntabwo nahita nyikwereka ariko zirahari nyinshi ese ugiye aba yavugiye nta nyota ijye mwica abantu bazikata nari of course nyo ita dufate kuri president wacu si byose ariko mujye munamenya ko neje wunda n'izindi gahunda zimeze neza tugomba kuzitabira z'amatora se Eka dufate ku musaza. Ubundi wa mugana rwa ngona ngomaza. Eh we. Tabara yo. Oya kuba yanwa wenda yanwa. Wowe tubwire niwe yageze ubibona. Narabibonye. Hay interview nabonye ari kunwa amazi. Okay nago yanwe nkugotomera basoma ho gusa. Je ntago ndabibona. Tubikurikirane. Eh. Ivi abafite discipline ya dani. Sindabona ngiye n'umunyamurenge w'umusaza. Umusazi ntago apa ko rwanura none asaranye bibiri yaseze none si bibera mu rusenge tabivuze ko ari wese none zo wabyo ariko twari amfasha none zari wowe gine basenga ariko bara batipe ni identity ariko nta musazi urabona ufite bibiri ah baba hari ese arabona umunyamurenge w'umukozi wo mu rugo umukozi wo mu rugo tuve kuba akoze bo mu rugo sufite modoka wari wajya akoresha wari wabona umunyamurenge w'umukanishi bo bibera mu tuntu twa tekinike kubakoresha bibiliya ubwoko bw'imana urabyumva ariko abanoteri bose bari abanyamurenge umva mureke tugaruke kugoterura ibyo ntago kure ko bavuze ngo nta muntu waza nyina atarakozeho imyitozo cyangwa se ataratereye bwa mbere mukoresha iki kugira ngo mumenye ngo uyu muntu yaza muri competition murabanza mukabapima ibiro murabanza mukabapima ibyo barya murabanza mukabapima bo muri competition dupima ibiro kugira ngo umuntu atiba gusa ariko mu kukwandika ngewe ngusaba ni foto bo ariko uretse nibyo ubundi tuvugisha ukuri nk'ubu ngiye hari umukobwa wadusohokeye muri 2022 ajya mu Misiri azanye imidari nari muntu wa zahabu uwo mukobwa umurusha ibiro bitari munsi ya 20 kuko yarafite nka 50 nka 52 cyane witwa Nawari abana w'irubavu niyo mpamvu utapfa kumumenya yakoze clean and jerk ibiro yateruye ndumva biri muri 70 ibiro yaterura uwo mubonye shape ye ntago wabikeka so icyo nashaka kumubwira nuko utarateri ukazamo hari ibintu bidakunda ubuse uratekereza ko ntarakoze iyo sport ntago nshobora nashigura ibiri jana se ntago bikunda no kujya gufata icyuma babona forum ugiye kugifatamo hari ibintu udashaka gukora buriya nkabura abakarani bakurura biriya bintu mu mugi ntago yaterura ibyo biro kare nkubwire nka deadlift ayikoze yahita avunika yatavunika umugongo uzareba umukarani dore ikintu badukangisha mfete umukarani aterura ibiro nka 80 se barabiterura cyangwa barabyikorera ni ukubyikorera uzi ko ari ukubyikorera
arabyikorera ntago wabiterura. Ntago wabiterura. Uriya mfuka ibintu byinshi atwara ku rutugu cyangwa ku mutwe umubwiye ngo abiterure hasi ntago yabibasha. Eh ariko reka nguru bisaba ko baba bari hejuru nka gasquat none se urumva umuntu wikoreye ibiro mirongo cyangwa ijana barabyikorera. Squat none byikorera ni umutwe n'intugu uri kumva. Eh none icyuma kiba kiri he? Ntago bifata quads. Umugongo niwe wabsorbi yo shock. Eh bro reka nkubwire niba low back yabashe gusiporta ubundi none se Peter wowe imyaka umaze squat se ku buryo maguru yahaguruka da training ku buryo quads zahaguruka ibyo birojya kubiterura n'ubunda kukanuka bakarimo kuko kugira ngo low back yawe isiporti biri jana ubundi niyo iri sensitive kurenza yego niyo yabsorbing zo shock zo ziturutse uwo muntu bo icyo icyashoboka nuko ashobora kwitraininga bigakunda bikanoruha ariko ntago yazo umunsi ngo bikunda ntago yabikora ariko uzi guterura ibiro bigukubye inshuro hafi eshatu ese kuri squat kora ibiro bingahe ruta kuri squat ijana mirongo inani ijana mirongo inani ni byinshi kuri squat byaba ari bom ni byinshi cyane kuko nko kuri deadlift yagera muri 200 ni byinshi cyane 180 harya buriya squat si yo yavuye muri makeri undi makeri sport kera badukoresha ariko uzi ukuntu abantu bakera baduteraga bro makeri ubundi ni sport yo kukwica gusa none se hara biriya bintu uzakorera research cyangwa uzareba abantu bakoresha sport mbona bonye n'ubu ngubu hari abantu babyadukanye bwo gukoresha abantu make abakobwa barashaka manyo ku buryo nyashi yabaye nyashi urakora exercise uri kuzikora ariko ndaguha time ntushobora kuzarenza imyaka itatu udafite ikibazo cy'amavi ntibishobora gukunda buriya makeri ni ibintu badukoreshaga nko mu ishuri ariko biriya bintu ni ihote rimwe na rimwe cy'abagari n'igihano justement cy'abagari igihano ubu rero hari n'abanabonye bazanye stile n'ubundi ya makeri nyashiraza pe nawe maguru akaza ariko mu gihe gito uzasuza uri umukobwa se ukazana nyashi kubera ya makeri ziraza none zugira ngo ni ziza ariko urumva umukobwa dore ukuntu reka tubyemeze yuko iyo nyashije ubwo iyo nyashi ubwo akoze kubera makeri ubwo yazimeze gute ntabwo yazira urutare nibyo nanjye kukwereka ni ukuvuga uzare abakobwa ubundi umukobwa ushepinze neza cyangwa usanzwe afite agataye ubona ko harimo akantu gatoya ubona ko akunda ukabona hano bimeze gutya hano hakaba habyimbyemo ukuntu uwo muntu yakoze biroroha hari umukobwa rero udafite akantu na gato iriya gahunda hamwe ari flat uriya ntago azana nyashi azana amaguru nk'aya yacu y'abahungu ariko n'ubundi sitiri ko ari umukobwa kuba ishobora abyimba mu buryo buri butandukanye natwe ariko nomari ntago aba ari ya nyine ya nyashi y'abakobwa tuzi usanga afite kwise nyine nk'umuhungu cyangwa uzareba abakinnyi kugira ngo urugero rworoshye uzareba abakinnyi ukuntu bashepinze ntabwo ubona se ko abakinnyi bagira utubuno utuntu tunyaje wagira ngo ni akantu bometseho uriya nawe ari abakobwa ariko batreninga amaguru cyane justement n'umukobwa kugira ngo azane nyashi atarasanzwe ashepinze nyine nk'umuntu uyifite bro bisaba ko akora cyane ku buryo nyine abludinga nyine ya muscles mu buryo ariko iyo uri umukobwa hariho ako kantu bisa nk'aho nko gushitura bigahita biza ndagira ngo tuvuge ku bintu bibiri wenda turimo tugenda tugana no ku musozo kuko ibintu tutayatujyanye mutubwire murangije pati ya mbere yabaye ku cyumweru gishize ubu ngubu hakurikiyeho iki ese kuri general public mubakeneyeho iki reka mbere ku cyanyuma kuri general public dukeneye fans kuko mbo urumva ni ikintu kimotiva iyo uri kubona abantu bakoma amashyi Rutambi yarabibonye yari afite abafana benshi pe ashobora no kwiha ikibazo batuma wiyahura ariko icyuma burya uragifiringa uracyumva ariko mama umuri hafi wa mugani cyanze ya sapoti ya tuba turiru ku ruhande hari abantu babiri n'inyuma hari umuntu deadlift yo mbo nta muntu ushobora kuguha sapoti kuko nta kintu wenda ntabwo uri bugirenze amavi niba bidakunda nyine mbo so gahunda rero ukuntu imeze ni ku itariki 16 tuzakorera fitness point ni Nyarutarama ni jimu iba Nyarutarama ku uyu muhanda wa Green Hills niho tuzakora saa yine za mu gitondo aza ari umunsi hariho na Car Free Day ariko urumva ntabwo byabuza abantu kuza ikintu tubakeneyeho ni uko dukeneye ko baza ari benshi bakaza kureba challenge z'abasore haza barimo n'abakobwa kandi ubwo ngubwo babyumve ko ari ku cyumweru gitaha
kuri fitness point guhera saa ngapi? Guhera saa 4 za mu gitondo. Nyarutarama kwinjira nta kintu bisaba. Kwinjira ni ubuntu. Ni ubuntu. Mukaza mukanareba n'ahantu hari gym nziza ushobora kuza ukiyabonesha. Ushobora no kuhabona n'umutrainer abo basore bose bazaba ari muri competition. Abenshi ni abatrainer. Ya ushobora kuza ukahabona n'umuntu ushobora gutraininga ku mafaranga make byose hari opportunity nyinshi. Tuzajye bra. Tuzajye. Kabisa. Yeah, biri fani. Biri byoshye. Bo iri ubundi ni shoda. Ni shoda bakoze kugira ngo ibashe gutandukanya twa twabuzemo umuntu wa mbere ariko ntago iri ubundi ntago yakagombye kuba part of competition. Yeah. Kugira ngo uzagere boarding azya tumaze kubona bigutwaye igihe kinganiye. Ha mu kindi cyakare tugukome B yacu. Mukoresheye technique kujya mu preventing injuries izabazaho. Icyo kibazo nayo naza kukigarukaho no kunama mwatanga kuri safety yo mu gym na masport abantu bakora wa mugani bongora zikora imyaka ibiri ariko wa gatatu nturi bugere. Bo reka uhere kuri safety yo muri competition and then noneho turaza kujya no mu buzima busanzwe bw'ama gym kuko niba muyoboye federation ya halterofili na force byari byose wasanga na gym muzishinzwe cyangwa mutazishinzwe nabyo uradusobanurira. Bo twebwe ntago dushinzwe gym ariko dushinzwe ibikorwa muri gym. Bo ubundi bo dufatiye kuri experience y'igihugu ku igihugu wenda tuvuge cyariho mu myaka wenda genocide ikirangira bakimara wenda kwihagarika siko kimeze ubu. Ibintu ni step by step. Ubu tuvuge nka federation hari amafuti tubona mu gym. Na kusobanura ko twe ntago dushinzwe gym ariko dushinzwe ibyo bintu bikorerwamo kuko biri part of federation. Bo ntago nk'ubu ntago dushobora kuvuga tute batoza ariko abatoza banyu ntago bari qualified. Kandi already natwe nta bantu turakora. Dukeneye kubanza tukagira abantu dutanga muri society. Yego. Then tukaza kugaya ibintu nyuma. Bo gusa n'ubu ntago bishobora kutubuza kubigaya ariko rules cyangwa se police ntago dushobora ku approachinga ministeri ngo tuyereke tubabwira tuti turabona gym zirimo zangiza abantu kandi natwe ntacyo tura producinga. So first tugomba kubanza tuga producinga amfe dufite akazi kenshi tugomba kubanza tugakora ubundi tukabona ku approachinga noneho sasa nabo bantu abo bakiri bafite ayo majimu. Ikintu warumbaje rero kijyanye no kuba dushobora gufasha niki dukora kugira ngo turinde abantu injuries. Bo wenda muri competition ubundi umuntu uza muri competition we ntacyo ushobora kumurinda kuko hari uwiyemeza akavuga ati nkuko akundi yakubwira ati nge niyo nshaka mva imyuna ariko muri training byo ni ikintu abatrainer bigisha cyangwa natwe tugomba kwigisha ko nk'ubu hari amatraining dutanga still ubu ngubu hari n'indi turi gutegura. Ubundi injuries ntago ushobora kuzirinda umusportif kimwe nko no muri football uzazisangamwo bazigira natwe nuko par experience rero ugenda umenye uko bakora ibintu. Hari n'ukuntu ubuze uko bakora ibintu uzarebe umuntu abazi ko before yo guterura tuvuge kuri bench press cyangwa iyo deadlift ugomba kubanza ugashyushya umubiri. Mbona uzasanga umutrenaza uri bukore chest akagushira kuri treadmill biriya bintu ni amafuti. Ubundi muri mu guterura ntago ugomba kubanza kwirukanka kugira ngo uzuterure. Uraterura iki uyu munsi urakora iki amfe ni ukumenya ngo abantu ubundi ni ukwigisha niba ndi buterure tuvuge agatuza ndibukore agatuza n'ukuboko njyewe ngomba gushyushya ku gatuza n'ukuboko. Agatuza se bagashyusha gute? Agatuza haba hari uburyo ugashyushya ni ibintu biki ndarashaka gukorera gym kuri TV ibyo ni uburyo bwinshi ariko uburyo burimo bwa mbere ni uko uhera ku biro bike cyangwa ku busa kuri weight yawe ubwayo ugashofa ya parti ushaka gukora. So ibyo rero ni uko ni ibintu tuzagenda twigisha kuko ni training nyinshi pe bo dufite na politiki yo gushaka even n'ikiganiro kuri TV byo tuzagenda twigisha n'abaturage kuko umuturage ahura n'umuntu tuzabaho hano nk'iminota nka 15 byaba ari bon kuko uzabireba usanga umuntu wowe waje gukora tuvuge amaguru umuntu arimo arakwirukansa gusa nta papasi nta umuvayo urahera ku cyuma cyangwa uhere tuvuge kuri squat
urahera kuri squatter uje gukora koko umutrena kandi we nyine ntakundi nyine wowe uramubaha kuko ni umutrena ari umutipe rundi watubwe ngo nitureke masonga icemo oxygen icemo masiga icemo oxygen ngo ariko kuki mutumva ari umutrena ngo ariko kuki mutumva ngo rindi rureke masice mu mwuho gusira Peter dufite abatrena yewe abantu bigabanyohereza ama video y'abatrena bashikije ariko ibintu yavuze n'ibyo bro nuko wenda abantu babavyumva ukundi urabizi se ko buriya imbaraga zijya muri maso ni oxygen itwika glucose none se oxygen icamo nuko nyine yavuze gucamo urumva ariko ino oxygen itwika glucose no kuvuga yuko iyo umuntu agize imbwa buriye muscle cramps ni ikibazo cya blood flow ibitarimo kugera muri iyo nyama kandi blood flow ni itwara oxygen nyine nta mwuka ubwo buri kugera muri iyo maso eh nuko bivuze mundi buriye ni babifite ikintu biri combine babifite ikintu biri combine ariko urumva nyine babidefinisa uriutse basice oxygen wowe se ifite umwenge yeah ndumva rero twabivuzeho ibyinshi ubwo abantu duhurire ku cyumweru kuri fitness point Nyarutarama sinzi niba wenda twabarangira kurushawe nahagana he neza nk'umuntu utazi nk'umuntu utahazi ni hafi ya Green Hills ku muhanda wo hepfo ku buryo ushobora gutuma umanutse control technique uriya muhanda urahagera unamanukiye hano uciye ku gishushu hari ahantu hari urusengero urwo rusengero ntago nzi banyirarwa ariko ni urusengero ruzwi cyane umanuka ahantu gucya mu gahanda gacucumuka ukazayumuka kuri wa muhanda uri munsi wa Nyabisindu umuhanda ujya ukazagera na za Kibagabaga fitness point so urutambi uzagitwara se urumva uzaba uwa mbere muri chest igikombo za already chest arayifite akeneye narangije ubu tuzaje kuri deadlift bya chest byararangiye urashaka kujya muri deadlift deadlift kandi ahubwo se ikibazo buriya ikibazo njyangira ngo umageze ngasanga nabo twaye kuzangana nabo bisubiri umunaje twara narwanye oya twagushye bo ubundi urabizi ko dusetting ibiro utangiriraho twabisettinga wabiterura ukabaye champion kuko ukuntu twasohotse mbona barimo barimyoza bandeba shanago bazaboneka uriya mutipe w'umwara bazaguhitana nabakora deadlifts ya nabonye nari kwitraining ibyo akigira byose ni uvuga ngo ngiye urwego ngezeho ntabwo ari urwego narabikubwiye ntabwo ari urwego rwo guhangana n'abantu ni ukurindira imvura ikagwa bakanereka aho hantu inkuba zigakubita narindira nkayifata ngo tuzareba tu ariko ko yarakubijije icyo ruta wowe ntacyuye ariko hari umutipe mani ngo wakuruye fuso nawe wayikurura ibaze we yabikuru ibaze rega ni ukuvuga ngo muravuga fuso simuvuge nyine uburyo yari imezemo ubufashe fuso ukajyana kwa mutwe weho nawe wava mu nzira siyazi gusanga yacuritse yamanuka kongera abanye imodoka yajyana ku rebero nkayikuruza amenyo ariko ruta ubundi ariko tuzabireba reka tugusaba akantu kamwe bazi breka munsi abiri musaba akantu kamwe akuremo umupira nashatse kubivuga kare ndavuga nti kugira nyine twemere ko nuriya muntu nabonye hariya bodi koko bari yawe atari igihuha ndabona brandi yahindutse rwose basi niwe wakuramo umupira gusa niwe niwe wagaruka agira gutya zana gufashe mikorofone zana gufashe mikorofone sha ariko mana we urutambi komedi yakoze mubiri arabica muraza ku cyumweru kuri fitness point rero mutipe akagura fit noneho hagiye gukurira muje wenda wese byo kaba sportif bikunda kudupfira ubusa wenda bazagenda nka gutya ajya aba nka expo wenda mvuga uti ndi gukora inyama nzagurishayo manura mbagashati turebe ko ziza izo nyama zizagurishwa muri expo koko ariko ruta ntago ibi bintu bishobora gupfusa kuko urumva nicyo ni nacyo federation ibibereyeho yewe data we mu minsi imbere muzamugurisha reka bintu hindiso umbonye gutya akanyama imbanga amazi y'iminsi irateye mu ndagakura kamera kwa ipfutse
Arayipfutse. Arayipfutse. Dore body dore. Mama. Monika arashizeho kubera vinegere. Kashizeho kubera vinegere. Cyakora umusomeze neza kabisa. Ya, naho ngaho rero dushoreje n'ikiganiro tubashimire twifuriza amahirwe masaru tambi ndetse na Federation Rwandaise ya Heterophile na Force. Akazi keza sana sana ubwo muzitero kuri ibintu bya safety ndetse n'aba bantu bahawe umwanya wabo nicyo kintu tubasabye fitness kwita ku buzima ku building umubiri wabo baka inspiring abandi bagakora ibintu byiza ntibizabapfira ubusa wa mugani kabisa nese buri rutambi yakora mu mugongo yakwikora mu mugongo ahashaka iki ruta wakora mu mugongo ahubwo sije no mu mugongo ushaka he ega rutambi ntafata fit ntago uzavuga ni minota ya ducitse wowe ntibikunane ahubwo udakora sport utari ibintu mukwiye kuvugana ukazamwereka atekereza udashoboye sibyo bre uzamusure oya kwere ko amakuru menshi tuba twumva nuko abantu baterura ushaka kwikora mu mwana ashaka kureba no experience kandi bakubwiye ko abo ngabo ba rya badatoranyije abo babara bari baba bafite Ndaha dushoreshe ikiganiro cyo kuri uyu munsi rero tubashimire cyane Kipu Technique yadufashe kugira ngo kibagereho DJ Mo wari uri kuri Mix and of course na Brenda twafatanyije yewe nitwa Phil Peter 24/7 mukomeza kunogerwa n'ibiganiro bya Isibo TV tuzasubira ku cyumweru ku mbuga nkoranyambaga zacu The Choice Underscore Live kuri Twitter, Instagram na Facebook ni ho mubona ayo makuru no kuri website yacu kuri YouTube nayo ibiganiro bya gucitse ukomeza kubisangaho nakagaruka Imana ibarinde The Choice Live